Nafashe telefoni, ntelefona Perezida w'u Burundi Ndayishimiye, ndamubaza ingabo zari ziri mu East African Community Forces muri Eastern Congo, ko bazirukanye, Uburundi bugasigara, hakaba harimo kuza iza SADC, Uburundi bwagiye muri SADC? Ati: "Oya." Mwasigayeyo se kubera ko gusa muri inshuti za Kongo, mushaka kuyishyigikira mu byo ari byo byose bakora? Avuga ko nyine Kongo yabibasabye, ari inshuti n'iki. Ndongera ndamubaza nise ko ndeba hari izindi ngabo ziyongera nyinshi zijyayo, kandi zijya mu majyaruguru yacu, Abarundi. Ubwo yarabanje arambwira ngo bafite ibibazo bikomoka muri Kongo by'umutekano wabo, avuga ko biri mu majyepfo hariya za Uvira n'ahandi hose aho ngaho na za Minembwe, ngo niyo mpamvu bagiye muri Kongo. Nubwo ese Minembwe, Uvira kweri mu majyepfo, mu majyaruguru murajya gukora iki? Za Goma, za Rutshuru murajyanwe n'iki? Arambwira ngo ninde wakubwiye ko turi dufite ingabo aho ngaho? Ndamubwira nti hari ababimbwiye, nti ariko nanjye nabyemeye kuko bampaye ibimenyetso, ariko ntabwo nari kubyemera burundu ntabanje kukubaza wowe ubwawe ngo numve icyo umbwira. Ati: "Oya," ati: "Barakubeshye." Tubakubwiye yarakubeshye. Ati: "Nta ngabo zacu ziri aho ngaho uvuga mu majyaruguru yanyu." Ndamubwira nti ni byiza rwose, ubwo wowe muyobozi w'igihugu cyawe ubinyibwiriye, ubwo ndabyemeye ko mutariyo. Ariko nuko bimeze rero, n'ubu biracyari urujya n'uruza, ntabwo birasobanuka, ariko biracyakomeza. Ariko imijugujugu, threats, ibintu byose bivuga ko u Rwanda bagiye kurufata bakarusibanganya, ntibigira umubare.